Rwigamba Serge warakurikije jenoside yakorewe Abatutsi mu mujyi wa Kigali avuga ko aho yari yihishe na bagenzi be kuri paruwasi y'umuryango mutagatifu Ste Famille bahuriye n'ingorane zikomeye kuko interahamwe zakomeje kubagabaho ibitero zibicamo urusorongo. Cyakora ngo tariki ya mbere Gicurasi 1994 yabaye mbi cyane. Hano muri Ste Famille rero umuntu agenekereje nko kuri itariki ya mbere z'ukwa gatanu interahamwe zarinjiye zifata abantu zashakaga mbere nyambere barebaga amaliste yuko inkambi yari iri hano hitwa muri Sera yari irimo Abatutsi benshi bari bahunze yari maze ukwezi haba yarasenywe isenywa n'uwari umuyobozi w'umujyi wa Kigali witwaga Colonel Renzaho Tarcisse yazanye n'interahamwe zitandukanye abitwaga bangere namukandutiye n'abandi bafata bafata abantu bashakaga bahicira abantu benshi abandi babakoresha umurongo bazanye hano muri Ste Famille. Icyo gitero cyaje cyaje mu masaha yo kumanywa baraje bafata abantu barabazirikanya barangije babamanura ku mashuri babamanuye ku mashuri umashuri nababwiye niho hari hari impunzi zabasamiraga hejuru zikabatemagura cyangwa zikabarasa icyo gihe iteka babanzaga kubanza kohereza nk'abasirikare nk'abajandarume bakaza bagasa naho batera ubwoba impunzi kugira ngo zituze babone ko ari igikorwa kigiye gukorwa na leta ari igikorwa cy'umutekano amazina agarukaho cyane n'abaharukukiye mu kuba ku isonga y'ubwicanyi bwahakorewe harimo Colonel Renzaho Tarcisse wayoboraga umujyi wa Kigali Laurent Munyakazi wayoboraga jandarumori mu kigo cya Muhima Nyirabugenzi Odeta wari konsesi giteri ya Rugenge Mukandutu Yangerina wari umugenzi w'uburezi muri komine Nyarugenge ndetse na Padiri Wenceslas Munyeshyaka wanagendanaga imbunda nk'uko bisobanurwa na Mbarushimana Jean Baptiste nawe waharokokeye abihaye Imana bose ntibari babi ariko nasohoreza ku mubi witwaga Padiri Munyeshyaka Wenceslas urumva nja uwo munsi yatanze briefing y'abantu batagomba kwinjira ariko narinjiye ari uwo muzamu yaranzi agiye kumubaza yanga ko twinjira atabona Abatutsi mubareke ntibagomba kwinjira ikindi navuga hari abakobwa twabanaga hari witwa De Grote hari witwa Chantal abo bose barapfuye ariko bishwe kubera Padiri kuko ntibatanze urwo rutonde kugira ngo babice kubera ko yashakaga navuga wenda kubafata ku ngufu cyangwa kubo kubagira abagore ariko bakamwangira kubera ubupfura we bafite ikindi nakongeraho nibyo bavuga ngo ntacyo yakoze njye nari umuhereza we kubona umuntu agiye gusoma misa akambara piso ku akayishyira mu yabaga ifite yambaye ipataro akayishyira ku kibuno akarenzaho irakanzu ya padiri bambara njye nabyibone ntabwo ari byo kumuhimbira perezida w'ibuka mu karere ka Nyarugenge Rutsatsi Masengo Gilbert avuga ko igikomeje kubatera agahinda ariko benshi mu bishwe imiro yabo itari yaboneka mu by'ukuri kugeza uyu munsi tuvugana nta muntu wagize uruhare muri jenoside yigeze atwerekaho imibiri y'abantu bacu bayijugunye ni ukuvuga ngo nk'iyo babaga batwaye Abatutsi kujya kubica bagera ku cyobo wenda hakagira uharokokera niyo wazakatubwira ati hano barahanzanye ndaharokokera rero nta bushake na bumwe twigeze tubona abatwiciye abantu bagira bwo kugira ngo batwerekeho aho imibiri y'abantu bacu itabye n'ubu ngubu turacyarira tubasaba nta kindi tubasaba yuko batwerekaho iyo mibiri itabye tukayishyingura mu cyubahiro Abatutsi bari bahungiye kuri Ste Famille kimwe na Ste Paul Jacques ndetse n'itwaga muri Sera ngo benshi muri bo babaga bavuye mu Kiyovu ku Muhima Nyabugogo ndetse na Gatsata Jean Claude Kwizera I Kigali